Mupfasoni Françoise avuga ko umenye n'inkunga yahawe zo korora inkoko 2250 byahinduye imyumvire ye ava mu kuzorora mu buryo buciriritse ajya mu bumuteza imbere ku buryo byahinduye imibereho ye. Batwigisha uko borora inkoko, ubwoko bw'inkoko bazigaburira, ubuzima bwazo, inkingo, kubaka ibiraro, byinshi. Amatereyo yashyira ku kwezi, wenda ubwo ni mu wa yene umuntu aba yakoze ukayashyira ku kwezi ukayacuza kuri 3900 ukabona ari amafaranga miliyoni 14. Ubu tukavanamo ibyo dukenera: amazi, umuriro, imiti y'inkoko, amavitamine no guhemba abakozi. Bamwe mu rubyiruko bafite akazi babikesha ubworozi bw'inkoko zitera amagi bavuga ko guhabwa akazi byabafashije kugira imibereho myiza no gukemura ibibazo bahura nabyo mu buzima. Nk'urubyiruko nyine tuba dukeneye kwiteza imbere cyane, yuko tuba dukeneye kubaka ejo hacu hazaza, hagufasha gutegura ejo hawe hazaza mu rwego rwo gukora saving kugira ngo ejo hawe heza hazabe hatunganye. Kuva ntangiye gukoramo hano, uretse kuba wenda mu buzima busanzwe nihagije nitunze ngira n'abantu mfasha muri famiye, ibindi ni imishinga ibiri imbere, harimo wenda kuba umuntu yakubaka, kugura ubutaka n'ibindi. Umuyobozi w'umushinga USAID Orora Wihaze Rusi yazibiriza avuga ko bafasha abaturage kongera umusaruro w'ibikomoka ku matungo mu rwego rwo kuzana impinduka mu bworozi bw'inkoko no kurwanya imirire mibi. Kuri twebwe nka Orora Wihaze, kubera ko intego yacu ari kugira ngo dufashe kongera ibikomoka ku matungo uburyo biboneka n'uburyo abantu babirya. Rero kuba dufite aborozi boroye amajya akababoneka, abaturage bakaba bayarya, yaba aho ngaho muri komunite aho yororeye, ariko no kwikusanyiriza abantu batandukanye bakaba bayagura, tubona bidufasha kugera ku ntego yo kurwanya imirire mibi, kuko amajya akungahaye kuri proteine iyo bayaguze ari abantu benshi, ari mu mashuri, ari kwa muganga, ari mu maresitora, ari mu maduka atandukanye hano muri Kayonza, tubona twarageze ku ntego yacu Mahora Wihaze. Munyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda Richard Niwenshuti avuga ko abakora ibikorwa by'ubworozi bw'inkoko bagomba kunoza ibyo bakora bagahaza isoko. Ni byiza ko twishimira rero izo ntambwe, reka dufatire aho dusigasire ibyo byiza twagezeho, biradusaba kongera umusaruro n'ubwiza bw'umusaruro, kubera ko akarere dutuyemo n'abo dukorana bose bari muri iryo soko usanga benshi dukora byinshi bumwe, ariko ikizadutandukanya ni ukunoza ibyo dutanga, icyo twita ngo karite. Leta y'u Rwanda iri guteza imbere ubu bworozi binyuze mu mishinga nka Orora Wihaze na Abusor. Imibare y'umusaruro w'amagi mu mwaka wa 2022 yari igeze kuri toni 8,600, mu gihe umwaka ushize wikubye kabiri ugera kuri toni 17,000. Faustin Nshimiyimana, Radio Salusi, mu karere ka Kayonza.